How are you guys? How are you friend? How is umufana? Bimeze bite? Ngo bimeze fresh? Yeah man, mbabwira ati Mr. Ice Morgan, Mr. Wagwan Wagwan. Oya, Wagwan ngo mwana yanze. Uyu ni Mr. Okay. Ngo Wagwan ngo abantu benshi basigaye koresha ngo ari benshi, ndavuga ati wapi, nta mpamvu yo gukora kopi y'abandi bajya ngo nariganye guys. Gusa ubu njya no kuri kamera guys, mbabwira ati mfite projet nyinshi nyinshi cyane kabisa. Ubu ngubu mfite boro hari iri kwa Tabdem, indi iri kwa Kinabiti, indi iri kwa Yokiri ya izindi muzagenda mwumva rwo ntabwo ari hano mu Rwanda. Gusa ikintu nabasaba ni kimwe guys, munkorere sub, munkorere, mfite TikTok ewan, nshaka ko iba ewan ku buryo muzamuga ati umuhungu wacu kabisa ari kuzamuka. Mukore follow, like, ndabizi muzabikora nk'abantu banjye. Gusa mfite n'igitaramo, impera z'uyu mwaka. Indirimbo yacu twaje, murabizi ko idakoze video, nshaka kuzayikorera video uyu mwaka guys. Iriya ndirimbo rwose ndabashimira kuko ya mwarayikunze, narabibonye, kandi nta video dufite. Gusa video turateganya mu mpera z'uyu mwaka nyine, murabizi ko indirimbo aba ari iy'umwaka, ntabwo ari indirimbo bapfa gusohora video nyine bisanzwe mu minsi iri aho ngaho nyine, ntabwo byaba ari sawa. Gusa mbabwira ati iriya ndirimbo mbanje kubashimira pe, ari indirimbo ikofi, ari indirimbo twaje, ndabashimira kandi ndabizi ko mumaza ku mutima. Rero mugomba kunkorera ibintu kugira ngo nanjye basi menyekane ku rwego mbese rushimishije guys. Gusa mfite indi boro bita Crazy Love, irasohoka vuba aha, ndababwiza ukuri, ntabwo irarenza iminsi iyo 4 idasohotse. Ubu iri muri projet, twarangije kurikodinga, hasigaye gukora iki ngiki gusa, ni akantu gato gasigaye guys. Gusa mbabwira ati shano ntabwo banyira, ubu mfite imbuga zose nazisajije, uri kujya kwa Edge ukansangaho, TikTok ndiho, Twitter ndiho, Apple Music ndiho guys, YouTube yo murabizi ni iyanjye. Icyo mbasaba gukora sub, ubundi nayo nkabakoma nka ibintu bizima, ko mbabwira ati mfite n'uruganda rufite Ice Magana Fast Food, ntukicwe n'inzara walahi, ntukicwe n'inzara uri ahantu undi cyangwa aho uri hose. Dukora delivery guys, ibintu byekeye n'amafarini ushaka, ariko ibyo ntabwo ni ngombwa, mwebwe mupfa kumenya ko mfite Ice Morgan Fast Food, ntukicwe n'inzara. Nimero yanjye ndayishyira hasi kugira ngo mujye muhite mumpamagara dukore delivery. Babwira ati hari undi muntu dufite bita Purida, afite bar disco imeze fresh kabisa, boucherie irimo inyama zimeze neza, inyama z'inka guys, afite ibintu bizima. Umushaka rero ndashyira nimero ye hasi. Aba waba ushaka uwo ufite bidi, afite ahantu wakwakira bidi, waba ufite ibirori runaka, afite salle, amacumbi, ngo wabuze aho kurara, ngo iki n'iki, wapi, Perezida yabibakoreye byose. Avuga ati ngewe ntukicure cy'inzara, afite boucherie zifite inyama nziza, inka zoroshye, apana zawe usanga zimeze nabi, wapi, afite inka nziza, afite boucherie rwose imeze neza, ifite isuku. Ndabizi nugera uzashima ibintu bye akora ukahita wiyakira n'ahantu afite bar, icyo kurya, ufite komande zose ushaka wayimuha, inkoko, urukwavu guys n'ibindi. Afite na night club ewana, urubyiniro kabisa sha. Yeah man, mwebwe ndashyira muri hasi gusa murazi ko akora ibintu byiza kandi murakoze. Nanjye projet aba ari nyinshi murabizi, kandi ndabakunda. Imana ibyo mukora ibibona, igihugu mibamira umugisha, nanjye Imana izajya ibinkorera. Thanks, thanks, ciao ciao.